Urufunguzo rw'urugi. Yego, mugabo wanjye. Kugira ngo tubashe kuvura abantu, iyo imbaraga zigadangadanze, nifashisha iyi Bibiliya uri kureba. No muri Amerika na Aziya twajyayo, ni abakuru batuyobora. Mwimfata, mundekure, mundekure, mwimfata. Aha, ndasa n'ugifite byinshi byo kubaza. Izi mbaraga ziba zaba Mundekuranye, mundekure, zimyame. Ntabwo mundekuranye, mundekure, mundekure, mundekure nyewe, mundekure, mundekure, ntabwo byemera nyewe, mwimfata, mwimfata, mundekure, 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 simbyemera, ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera, mundekure, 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 ntabwo mbyemera rwose. Mundekure, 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 mundekure. Oh, oh, mwimfata, ah, mundekure, mwimfata, mwimfata, mundekure, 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 mundeke, mundekure, mundekure, Tuza, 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 tuza. Mundekure, Tuza, tuza, tuza. Mundekure. Tuza, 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 tuza. Tuza, tuza, tuza. Tuza, tuza, tuza. Ubujyane mu byo kumuryamisha hirya. Yes, hello, ni Afrimax TV Online, General Nguja Neponse abiyumva mumeze neza. Birumvikana nibyo tubifuriza umunsi ku wundi aho muri mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi, mwe mwahisemo kudukurikira. Ndi mu majyaruguru y'u Rwanda, nifuje n'ubundi uyu munsi kongera gusura bamwe mu bavuzi ba gakondo. Ndi kumwe n'umuganga agiye gutangira twibwire, hanyuma tuze no kumva no gusobanukirwa ibirebana n'ubuvuzi bwe muri rusange. Muganga, muraho neza? Muraho cyane, murakoze. Nitwa Nshimiyimana Faustin, nkaba ndi umuvuzi gakondo. Ubu nkorera hano mu majyaruguru mu karere ka Musanze. Ndi umuvuzi ukoresha ubuvuzi gakondo nahawe n'abakurambere, nahawe n'abakurambere ba gakondo iwacu, abakurambere yacu. Yeah, hari n'undi muvandimwe hano, muraho neza? Muraho. Mwebwe mwitwa? Nitwa Ndayishimiye Emile, nkaba nanjye ndi umuvuzi gakondo mfasha databuja, akaba yaranyigishije kuvura. Ni njyewe ujya kumushakira imiti, byanaba ngombwa nkamufasha abarwayi. Okay. Ah, muganga, reka rero nkitunguka hariya nigeze kumva umuntu wasakuzaga, n'amaso yanjye nanabyiboneye uburyo bwo kumuvura. Uriya muntu yari afite ikihe kibazo ko yasakuzaga cyane? Ziriya ndwara zitwa gute? Bigenda bite kugira ngo abashe kuvurwa? Murakoze cyane. Uriya murwayi yari arwaye ibisazi bamurozi. Wabonye ku bushobozi n'iki ko twakoresha uko dushoboye kugira ngo tumuvure, dufatanyije n'imbaraga z'abakurambere nahawe n'abakurambere. Nibo wabonye nafashije, ubushobozi bwose nakoresheje wabonye, kandi nabukoresheje mfatanyije n'abakurambere. Ubu imbaraga z'abakurambere biba bishatse kuvuga iki? Imbaraga z'abakurambere ni imbaraga zikomoka Gatanga. Gatanga n'abakurambere bagira niho bakoreraga. Izo mbaraga rero nizo dukoresha kugira ngo tubashe kuvura abantu. Iyo. Imbaraga zigatangaza nifashisha iyi Bibiliya uri kureba. Ahamagara abakurambere, umukurambere wanjye akansobanurira ibyo ndi bukoreshe. Ni kuri iyo wabonye ndi guhamagara abakurambere nyawe, wabibonye. Umukurambere niwe ibyo nkoresha. Inshuro nyinshi abakora ubuvuzi nk'ubu mukora, usanga baba bahabwa ya mazina yo kuba ari abapfumu n'andi afitanye isano nayo. Byaba bisa nk'ibidasanzwe gusanga Bibiliya muri ubu buvuzi bwanyu. Muhurira he na Bibiliya? Bigenda bite? Bibiliya, iyi Bibiliya ubona nayisigiwe n'abakurambere, no bakoreshaga cyane, bakoresheje imbaraga n'iza Bibiliya. Muri ubwo buryo, iyo nkoresha imbaraga nahawe n'abakuru, niyambaza Bibiliya. Uko ubona Bibiliya, uvugaho umurongo wa Bibiliya umwe, imbaraga zose urazitabaza kuri Bibiliya, ibintu byose umurwayi agahita yorera. Nizo mbaraga nkoresha. Nyobowe n'abakurambere. Bibiliya yaba ari yo inyuramo ubutumwa nigeze kumva mwakira iyo muvugana na Cyane, urakoze cyane, urakoze cyane. Muri mirongo ya Bibiliya baranyobora, umukurambere aranyobora, nkasoma kuri Bibiliya. Umurwayi rwose akorerwa. Murakoze. Hari yenda ubwo mpise mpera kuri iyi Bibiliya, ariko hari n'ibindi mbona imbere aha ngaha nabyo mwadufasha kumenya. Ibyo ubona hano, iyi ni umubavu. Ni umubavu? Uyu ni umubavu, ni imbuto zawo. Izi ndazikoresha mu buganga. Iyi ubona ni agafu nawe n'abakuru. Aka kava ku ishyamba, kava kure. Kava kure. Kava kure cyane. Ntiwakabona. Gakoreshwa gate? Gakoreshwa iyo umurwayi aje afite amakare, nk'uriya wabonye afite imbaraga za dayimoni. Aka gacubya dayimoni, ndagafata akamutera, akamucucagira hose, dayimoni n'ibisazi yari afite bikaryama. Nizo mbaraga nzikesheje imbaraga nahawe n'abakuru. Ibona ni inama y'abakuru, niyo dusomaho kugira ngo n'abakuru. Erega nawe wasoma. Murakoze, murakoze. N'abakurambere. Murakoze cyane. Nako abakurambere nabo ntacyo gatwaye. Murakoze cyane. Aka kayoga rero ubona ni ak'abakurambere. Inzoga burya iba yarasabye mama, soma muhungu wanjye, soma muhungu wanjye. Iba yarasabye mama, igasaba data. Inzoga burya turayifashisha. Okay. Haracyari n'ibindi turimo tureba. Ibi ubona rero, ibi ni umuziga zirya, ibi ni umuziga zirya, niwo twiyambaza iyo umurwayi aje turutse mu irembo. Turabonaga abakurambere, nkababaza, bakambwira icyo ndi bukore. Ibi ni byo uri kubona. Iyo ubona, uyu ni umubazi. Wakabaye akantu karimo bakaba bakita umubazi. Mbaza sogokuru, nabwo ni sogokuru, uyu mukomere agiye kunanira, sogokuru akantu aka ndi kubona. Okay. Ya, ni ubuvuzi mwaba mwaratangiye gukora ryari, yenda kugeza uyu munsi? Ubu buvuzi mbumaranye imyaka 2. Nabutangiriye ahantu bita iburasirazuba za Kirehe, kubera abakuru bandangira mu majyaruguru, nibo banyobora, ntabwo niyobora, abakuru nibo banyobora. Ubu naje kuvura abantu bo mu majyaruguru, niho abakuru banyoboye. Ubu uyu munsi amabwiriza babaha yo kuba mwajya n'ahandi mwahita mugenda? Nibo batuyobora, nibo batuyobora, nubwo batubwira Tanzania, nubwo batubwira i Burundi, nubwo batubwira Etiyopiya, no muri Amerika na Aziya twahajyayo. Ni abakuru batuyobora. Hari uburyo mwifashisha, cyane cyane nigeze kubona hano hari inkoko, bifasha iki inkoko? Kuriya kuyifashisha biba biri butange iki? Inkoko uko bayibonye ni igitambo, ni igitambo cy'abagizi ba nabi baba baragira umunabi. Iyo biriya wabonye twakoresheje byo guha amaraso, urugero ku gituro, uw'igituro, iyo ugeze ku gituro umuti ubonetse. Igihe icyo ari cyo cyose ni kuriya bigenda, cyangwa biterwa n'uburwayi? Biterwa n'uburwayi ubwo ari bwo. Wowe ntabwo aribyo cyori, biterwa n'uburwayi. Biterwa n'umurwayi uwo ari we. Dufite iminsi myinshi naho irimo. Naho ubona ipfundikiyemo, ntabwo ari ibisazi tuvura gusa. Uwo barogeye, uwo bibye, uwo barogeye umwana, uwo banyaze inka zawe bazibye, waza nka umuti. Wanandagira bakunyaze umurima, uraza nkaguha umuti. Uguze umurima ahantu umuntu ashaka kuguhemukira, uraza tukaguha umuti ukoresha abakurambere. Akenshi abakora ubu buvuzi uba usanga nyine bitwaye amazina, hakabamo n'abavuga ko hari igihe usanga abantu buno buvuzi bwa gakondo hari n'ababukora mu buryo butari bwo. Mwebwe bihagaze bite? Twebwe gukora mu buryo butari bwo, twe kubera ubuvuzi bwacu gakondo buremewe, dufite n'ibyangombwa, ni ibintu byemewe by'abakurambere, dufite n'ibyangombwa. Ngo wabibonye, wabonye ko nambaye n'umudari, wawubonye. Buri bwacu buremewe na minisitiri aratuzi. Hose baratuzi. Ntabwo ari ubuvuzi bumwe bw'abapfumu babeshya abantu, oya. N'ubundi akenshi usanga bijya byitwa gutyo. Oya, biratandukanye. Twe dufite, muhungu wanjye, twe dufite n'ibyangombwa, umuhungu wanjye zo kukwereka, dufite na certificat cyane, twaranahuguwe. Duhugura n'abandi rwose. Izindi ndwara mushobora kuba muvura cyangwa se ubundi buryo mufashamo abantu ni ubuhe? Izindi ndwara, umudamu wabuze urubyaro ubu turamuvura, uwa asima iyo twe nta rwose turayivura, ubugumba turabuvura, agatembwe ariko n'ubufasha. Agatembwe ubwo ni ukuvuga? Agatembwe, bya bindi byo mu abadamu, urabona abadamu, oya, umuntu uhumeka udahumeka neza, ibyo tubufite umuti, abakuru barabivura. Cyane ni nko kurebaho. Biriya byo gukarabya amazi asanzwe umuntu ukabona abaye amaraso, biba bivuye ku ki? Bishatse kuvuga iki? Gukarabya amazi asanzwe? Umuntu nyuma ukaza kubona yabaye nk'amaraso. Biriya ni abakuru, ni abakuru, mwana wanjye. Ese abo bakuru baba baba hehe? Abakuru. Bakuru barakoma, abakuru Karagwe, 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 ujya wumva? Karagwe muri Tanzania, ujya wumva? Naho, mwana wanjye. Biba bivuze ko Buriya ntubonye mbahamagara, mwabonye mbahamagara, buriya nibo nahamagaraga, nibo nahamagaraga. Wabumvishe, nibo nahamagaraga. Binyura bite muri iyi Bibiliya ku buryo habasha kumvikana ijwi? Ibi ni ibintu naho reba ukuntu indege ihaguruka mu kirere n'ukuntu inkuba ikubita umuntu, ni muri ubwo buryo. Uko indege ihaguruka ku kibuga ikagenda, uko n'inkuba iza igakubita umuntu, niko ijwi ryayo rigenda. Ni ubuhanga. Ni ubuhanga buba bwihariye. Ni ubuhanga bwihariye. Aha, ndasa n'ugifite byinshi byo kubaza. Izi mbaraga ziba zavuye? Izi mbaraga rero, kuri izi mbaraga zo kuri Karagwe, Karagwe zaba igisekuru, igisekuru. Wazi wese bakoresha, wazi wese imbaraga, izi mbaraga ni umudu w'umugabo bita Sarongo wo mu Bugesera, Sarongo wo mu Bugesera. Rero umupfumu wahaye ziriya mbaraga, yampaye ziriya. Ntumubona Sarongo? Ujya umwumva? Wamuzana buriya hano Sarongo namukandagira. Imbaraga zanjye wazimuhaye, yampaye zirenze ize. Buriya Sarongo namukandagira, namuzana, namuhindura, Sarongo ubwo wo mu Bugesera neza. Kandi twerekeze ku musozo, mwongere mutubwire ni izihe ndwara mushobora kuba muvura, hanyuma ubundi dusoze. Tuvura indwara nyinshi nyinshi, n'ababasha gusoma twabahana. Ndaguha n'ubutumwa uzabibamera, uzazibamera abantu. Ndaza kubuguha. Tuvura ibisazi, tuvura abagore bava. Tuvura agatinda, tuvura amarozi, tuvura imyijima inaniranye, umuntu bibye ibyo byo ni nko gukozaho igare ryawe baritwara rijya kugera hariya, iryo twarigaruye kare ako kanya abakurambere bahita babigarura. Tuvura w'abantu ubona bari kuva kugenda ku muzi, ibyo ni ako kanya abakurambere babivura. Muri make rero nta ndwara n'imwe ntavura, indwara ibaho. Abantu bananiranye batuyoboke tubavure hirya no hino ku isi, yaba Aziya, yaba Amerika, yaba Afurika, yaba nta indwara ibaho yose turayivura. Ushobora yenda kuba tuba twaganiriye ari byinshi, ariko hari ibyo nyine tutabonera umwanya byose kugenda dukomozaho. Hari uwaba udukurikiye ufite wagize amatsiko bitewe n'ibyo yaba yabonye, akaba yakwifuza ubwe kuba yabivugishiriza. Ese aderesi zanyu muboneka mute? Inomero yanjye ya telefoni 078 46 50 23 7. Okay, niyo nimero yanyu? Niyo nimero yacu, niyo badushakiraho. Isaha iyo yose urambona, ntabwo ijya ifungwa. Mbere y'uko dusoza, nta kindi yenda cy'ingenzi mwumva mwabwira abantu hanyuma tugasoza? Icy'ingenzi, turashoboye, ntawe ujya yivuga ibi. Turashoboye, abantu turashoboye cyane, turavura. Abo twavuye abenshi nibo babaha ubuhamya, nibo babihera ubuhamya. Ya, birumvikana rero, nkwibutse ko hano ari mu karere ka Musanze, ni mu majyaruguru y'u Rwanda. Mwumvise aderesi yatanze, nimero ya telefone. Ushobora kuba hari icyo tutakomojeho, ariko wowe ushobora kuba wamubaza. Ni byinshi bigiye bitandukanye, cyangwa se ukaba unafite ikibazo akaba ashobora kuba yagikemura. Aderese ni ziriya. Hanyuma rero mbashimire kuba mwabanye natwe uyu munsi. Ni Afrimax TV Online, njye ndi Jeanne Ponce Abiyumva. Mwakoze kubana natwe, tuzasubire mu biganiro byacu by'ubutaha. Ciao.